Ya, yo uwo ndakeka ari umuhanzi ni Meddy. Inkoramutima. Urumva ko utuzanye muri génération z'ubu rwose, abajene ndakeka ko Aka ngaka. Babitwereke muri comment uko babyumvise. Yego cyane. Babitwereke nimba nabo bisanzemo, kuko ku bwanjye na ndatunguwe wa mugani, nk'uko iyo ndirimbo ibivuga, nimba nta banga. Aho ngaho rero ikibazo ntabwo akiriho, ariko uwo bita Munyendamutsa Vincent. Munyendamutsa Vincent. Ni umusaza wankoze ku mutima cyane. Nta n'indirimbo nyinshi nyine kubera ko ntabwo akiriho, ariko yankoze ku mutima. Buriya we na Nkuru Nziza ni abantu bankoze ku Bakoraga mu murya rwose, ni mu gucuranga cyangwa n'indirimbo zabo? Bo, ari imyandikire cyane cyane niyo inkurura cyane, kuko usanga yaravuze ikintu nawe ureba ukabona. Ukabona ni ubuzima bwa buri munsi. Bo, ubwo rero tudatinze, Munyendamutsa Vincent hano hari akaririmbo yacuranze, akaririmbo abantu benshi baranayikunda iyi ndirimbo. Yego, akatunyurizaho wenda. Akaririmbo ka Munyendamutsa bakita Bigenda Tubireba. Bigenda, okay. Kumbona iby'isi bizenguruka, kumbona iby'isi bizenguruka, ndabirora nkahinda kadegeriwe. Iyi ni mibi, byose birashira. Iyi minsi ni mibi, byose bigenda tubireba. Icyo ushaka, shaka amajyambere, nicyo ushaka n'iriziribara. Iyi minsi ni mibi, byose birashira. Iyi minsi ni mibi, byose bigenda tubireba. Twirirwa twirukanka dushaka udushya, twirirwa twirukanka dushaka muvuti ngo n'amajyambere we. Iyi minsi ni mibi, byose birashira. Iyi minsi ni mibi, byose bigenda tubireba. Icyo ushaka, shaka amajyambere, nicyo ushaka n'iriziribara. Iminsi ni mibi, byose birashira. Iyi minsi ni mibi, byose bigenda tubireba. Ibuka disi mu buto bwawe, ibuka shenge ibyiza byariho we. Umwana wa kera bamureshaga ibiryo, nawe ubiyarize bamuhisigara ngo n'amajyambere we. Iyi minsi ni mibi, byose birashira. Iyi minsi ni mibi, byose bigenda tubire. Icyo ushaka, shaka amajyambere, nicyo ushaka n'iriziribara. Iyi minsi ni mibi, byose birashira. Iyi minsi ni mibi, byose bigenda tubireba. Ibuka disi mu buto bwawe, ibuka shenge ibyiza byariho we. Iyi minsi ni mibi, byose birashira. Iyi minsi ni mibi, byose bigenda tubireba. Umwana uvugishije saramusubiza wamewe intesha igihe nisomere jurunari ngo n'amajyambere we. Iyi minsi ni mibi, byose birashira. Iyi minsi ni mibi, byose bigenda tubireba. Icyo ushaka, shaka amajyambere, nicyo ushaka n'iriziribara. Iyi minsi ni mibi, byose birashira. Iyi minsi ni mibi, byose bigenda tubireba. Kera radiyo zitarabaho. Mubyeyi yaciraga umwana imigani, televiziyo zitaraza we. Iminsi ni mibi, byose birashira. Iminsi ni mibi, byose bigenda, tubire. Icyo ushaka amajyambere, nicyo ushaka n'iriziribara. Iminsi ni mibi, byose birashira. Iminsi ni mibi, byose bigenda, tubireba. Nicyo ushaka amajyambere, nicyo ushaka n'iriziribara. Iminsi ni mibi, byose birashira. Iminsi ni mibi, byose bigenda, tubireba. Tindane ndatunguwe, ndemeye, ndatsinzwe. None reba, kugusiga biranze, kukureka biranze. Sishaka kudutanya, ahubwo igira hino urayihora mutima. Tunguwe, yemeye, ndatsinzwe. None reba. Ya, yo, uwo ndakeka ari umuhanzi ni Meddy. Yego. Inkoramutima. Urumva ko utuzanye muri génération z'ubu rwose, abajene ndakeka ko babitwereke muri comment uko babyumvise. Yego cyane. Babitwereke nimba nabo bisanzemo, kuko ku bwanjye na ndatunguwe wa mugani, nk'uko iyo ndirimbo bivuga, kubona umuntu wabasha kuririmba indirimbo za karahanyuze, yarangiza akavanga n'iza génération z'ubu, abo muri .com nk'uko tujya tubivuga. Yego. Yes, none Samusoni, ubundi ubuhanga bwawe n'ibihangano byawe ukunda kubigaragariza he? Ni hehe Abanyarwanda bakunda kukubona? Ni hehe ese? Ku ma social media ukunda kugaragaraho? Ese ni hehe ibihangano byawe bikunda kugaragarira? Ah, mbo njyewe ubundi ngira YouTube channel. Aho ngaho iyo ugiyeho uhasanga ibintu bitandukanye bijyanye n'indirimbo cyangwa se ibihangano byanjye. Aho wandika Ndayisaba Gitari Official, aho ngaho bose barazikuzanira. Video nkeka ko zirenga 220. Tuba twakoze ibindi. Muri make, umuntu ashatse kukwexplora cyangwa kumenya byinshi byimbitse kuri we, ashobora gusura urubuga rwa Ndayisaba Official Gita. Yego. Ndayisaba Gita Official. Akaba yabona ibihangano byawe byinshi. Aho ngaho uba wabibonye, cyangwa se akampamagara wenda, ko nkunda gukora mu bukwe, gucuranga za karahanyuze mu bisope ahantu hatandukanye. Aho ariho hose yaba ari, niyo yavuga gutega indege, njye nta kibazo. Uri tayari. Muri make n'abadiaspora bagukurikira Nta nti kibazo kabisa. Bashobora Yaza kuguha nkakubita gahunda. umuziki nyarwanda, nta kibazo. Muri make uri mudakumirwa hose, uba uri tayari. Ahantu hose byashoboka. Uriyaminiye ku buryo gitari ahari hose bavuga uka Ushobora kumbwira rwose uti uzaze duhurire Kenya, nta kibazo. Aho ngaho twahura tugakora umuziki, nta kibazo. Ya, none nko mu bahanzi nyarwanda bacuranga umuziki bakoresheje gitari, ni nk'uwuhe muntu wemera uvuga uti rwose uyu musani cyangwa se uyu mupapa nanjye ajyamo nka Bo. ni nkande? Aho Nimba ngaho nta banga. Aho ngaho rero ikibazo ntabwo akiriho, ariko uwo bita Munyendamutsa Vincent. Munyendamutsa Vincent. Ni umusaza wankoze ku mutima cyane. Nta n'indirimbo nyinshi nyine, kubera ko ntabwo akiriho, ariko yankoze ku mutima. Buriya we na Nkuru Nziza ni abantu bankoze ku Bakoraga mu murya rwose, ni mu gucuranga cyangwa n'indirimbo zabo? Bo, ari imyandikire cyane cyane niyo inkurura cyane, kuko usanga yaravuze ikintu nawe ureba ukabona. Ukabona n'ubuzima bwa buri munsi. Bo, ubwo rero tudatinze, Munyendamutsa Vincent, hano hari akaririmbo yacuranze, akaririmbo abantu benshi baranayikunda iyi ndirimbo. Yego, akatunyurizaho wenda. Akaririmbo ka Munyendamutsa bakita Bigenda Tubireba. Bigenda Tubireba. Okay. Kumbona iby'isi bizenguruka, kumbona iby'isi bizenguruka, nabirora nkahinda akadegeriwe. Iyi ni mibi, byose birashira. Iyi minsi ni mibi, byose bigenda tubireba. Icyo ushaka, shaka amajyambere, nicyo ushaka n'iriziribara. Iyi minsi ni mibi, byose birashira. Iyi minsi ni mibi, byose bigenda tubireba. Twirirwa twirukanka dushaka udushya, twirirwa twirukanka dushaka muvutingo n'amajyambere we. Iyi minsi ni mibi, byose birashira. Iyi minsi ni mibi, byose bigenda tubireba. Icyo ushaka, shaka amajyambere, nicyo ushaka n'iriziribara. Iyi minsi ni mibi, byose birashira. Iyi minsi ni mibi, byose bigenda tubireba. Ibuka disi mu buto bwawe, ibuka shenge ibyiza byariho we. Umwana wa kera bamureshaga ibiryo, nawe ubiyarize bamuhisigara ngo n'amajyambere we. Iyi minsi ni mibi, byose birashira. Iyi minsi ni mibi, byose bigenda tubire. Icyo ushaka, shaka amajyambere, nicyo ushaka n'iriziribara. Iyi minsi ni mibi, byose birashira. Iyi minsi ni mibi, byose bigenda tubireba. Ibuka disi mu buto bwawe, ibuka shenge ibyiza byariho we. Iyi minsi ni mibi, byose birashira. Iyi minsi ni mibi, byose bigenda tubireba. Umwana uvugishije saramusubiza ngo abeho intesha igihe nisomere ejuru ntariko n'amajyambere we. Iyi minsi ni mibi, byose birashira. Iyi minsi ni mibi, byose bigenda tubireba. Icyo ushaka, shaka amajyambere, nicyo ushaka n'iriziribara. Iyi minsi ni mibi, byose birashira. Iyi minsi ni mibi, byose bigenda tubireba. Kera radiyo zitarabaho, mubyeyi yaciraga umwana imigani. Televiziyo zitaraza we. Iyi minsi ni mibi, byose birashira. Iyi minsi ni mibi, byose bigenda tubireba. Icyo ushaka, shaka amajyambere, nicyo ushaka n'iriziribara. Iyi minsi ni mibi, byose birashira. Iyi minsi ni mibi, byose bigenda tubireba. Nicyo ushaka, shaka amajyambere, nicyo ushaka n'iriziribara. Iyi minsi ni mibi, byose birashira. Iyi minsi ni mibi.